Burya wowe muntu wakoze subscribe, nawe uzayikora. Ese ko bujya bukira, amaherezo azaba Uba uduteye inkunga ikomeye cyane. Amaherezo azaba Bituma dukomeza gushakisha iyi migani iboneka hakeya buri gihe mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Ibaza neza. Rero niba ukunda ururimi rw'Ikinyarwanda Ibaza isaha n'uburyohe bw'imyandiko abura rwose igisubizo. yarwo, Ese ko ntugacikwe. bukira, amaherezo Uyu munsi nkuzaniye umwandiko ugira uti: "Impyisi n'ihene." Abo tungana barahetse. Kera amapfa yarateye, izuba riracana, ibyatsi n'ibiti biruma, biragwengera, ibitungwa bibura icyo birya, ibintu biradogera, abantu bakajya guhaha aho imvura yagwaga. Hakabaho ihene ikitwa Ruhaya, ibwira izindi hene zose iti: "Nimuze tujye guhahira muri iriya shyamba rigwamo imvura, turishe ubwatsi, amapfa nashira tuzagaruka." Ihene zose ziti: "Nuko ejo tuzagenda." Ruhaya iti: "Nyabuna murakomeza umugambi, ejo muzizindure." Buracya ihene zose zirakorana, ziragenda, ishyamba zirarimena. Zigejeje ni munsi, imvura iragwa, ihene zijya gushaka aho zugama, zibona isenga ari rwo rutare impyisi yabagamo, ariko ihene ntizibimenye. Ese ko bujya bukira, amaherezo Ruhaya izijya imbere. Ese ko bujya Impyisi izibonye iti: "Murakaza neza, mboga zizanye." Ihene zose zirugama ariko zifite ubwoba. Impyisi ibonye Ruhaya yuza, irayibaza iti: "Ese urarya uduki?" Ruhaya iti: "Ndarya utunkucenge." Impyisi iti: "Mpa nanjye numve." Ruhaya iti: "Henga ngutumirize bakuzanire." Nuko Ruhaya ireba amashashi y'ihene iti: "Bana banjye, mwumve icyo ngiye kubatuma. Ndashaka ko mujya guca umuti wa mperezayo." Ziragenda, zirahera. Haca umwanya munini, Ruhaya ibwira impyisi iti: "Urabizi, natumye abana b'ibizeze, henga nohereza izindi zijye kukuzanira utunkucenge." Ikurebera ihene z'amariza, irazibwira iti: "Nimugende mujye kunzanira umuti wa mperezayo." Ziragenda nazo, ziherayo. Impyisi irategereza, ihebye ibwira Ruhaya iti: "Ohereza izindi, za zindi zatinze." Ruhaya yari izi ko impyisi ishaka kurya abana bayo na za nyina, niko kuyibwira iti: "Henga nohereze izari zisigaye, ndore ubanza izagiye mbere imvura yazishe." Ibwira ihene z'amajigija iti: "Nimuze mbatume." Ihene ziza zose, irazibwira iti: "Nimugende namwe munshire umuti wa mperezayo." Ziragenda, zigumayo. Ruhaya imara umwanya iti: "Ewe, ngiye kurora aho imvura igeze maze nzihamagare zize, zatinze." Impyisi iti: "Genda uzihamagare, ariko nuzibura ndakurya nta kabuza." Ruhaya iragenda, yihamagaza ubusa, ibura icyayitaba. Yigira hirya, irahamagara, irakomeza, iragenda, aho bigeze irashibura, iriruka. Impyisi ibiyanga mu nda, ihubuka mu isenga, ibona Ruhaya irashubera hakurya. Impyisi ishyira nzira, amaguru yabangira ingata, reka si ukwiruka, iraca ibiti n'amabuye. Ruhaya iza gukebuka inyuma uko yakabikenze, ibona Warupyisi irabutabuta mu nyuma yayo, ikuramo nayo. Impyisi irayibwira iti: "Ntunsiguranjwa." Biriruka, bimara imisozi, iti: "Genda shawu, mpenze ubwo." Ubwo ntuzongera kumpenda ubundi. Habe ku manywa nkurye, habe mu gitondo nkurye, turi kumwe na burya bwa ryari." Ruhaya nayo iti: "Tyaza amenyo ngo uzarya Ruhaya." Impyisi irataha, igenda ifite umujinya, irakariye Ruhaya. Uko yibutse ibya Ruhaya, igakubita agatoki ku kandi iti mu isega yayo igeze aho iti: "Sha Ruhaya, wampenze ubwenge, ariko tuzabonana." Mu isega yayo igeze aho iti: "Ngiye kureba Ruhaya." Iza mu gitondo cya kare, igera ku ngo z'abantu igihe cy'agasusuruko kamaze gukwira, maze isanga Ruhaya iziritse ku misoto y'ikigega. Iravuga iti: "Si jye wagushyikira. Mbega noneho Ruhaya, ko nkwifatiye, urankizwa n'iki? Urambeshya iki kandi urabigenza ute?" Ruhaya iti: "Uramaze undye uko ushaka, nta mbabazi ngusaba." Impyisi iti: "Ongera umpende ubwenge nka mbere shahu we." Ruhaya iti: "Noneho wanyishyikiriye, sinjya kureba ngo mbeshye, uranyica nta kabuza, ibyo ndabiruzi. Ariko rero wanyica wagira, ureke tubanze twivuge, niko abashaka kwicana bose babigenza." Impyisi iti: "Ibyo nabyo, ngaho ivuge, nurangiza nkwice." Ruhaya iti: "Nimara kwivuga, wowe ntiwivuga se?" Impyisi iti: "Wakwivuga ugiye gupfa, nkanswe jyewe ugiye kukwica? Wakwivuga ugiye gupfa, nkanswe njyewe ugiye kukwica?" Maze Ruhaya irivuga iti: "Pfupfupfupfu mememe." Impyisi iti: "Reka nanjye nivuge rero." Impyisi nayo iti: "Hu hu hu." Abahinzi barumva, baza biruka, basanga itararangiza no kwivuga, bahita hagati, bayivuza amahiri n'imihoro, impyisi ipfa ityo. Burya rero ngo uguhiga ubutwari muratabarana. Mugire amahoro.